Twongeye turatomboye bana b'Imana kuba natwe Nyagasana duhamagaye kugira ngo duhure nawe anga kuri buri munsi. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure. Imana iradukunda, iradutumiye kugira ngo duhure tuganire nayo iduhindure uko ushaka. Kuri uyu wa gatatu w'icyumweru cya 17 tariki 2 Kanama 2023, isomo rya menye umutwe w'ikimukamisiri, umutwe wa 34, umurongo wa 29 kugeza ku 35. Musa amanuka ku musozi wa Sinayi afite mu ntoki ibimanyu 2 by'amabuye byanditseho isezerano. Ubwo yamanukaga ntiyari azi ko mu ruhanga rwe harabagiranaga kubera ko yaganiriye n'Uhoraho. Aroni n'Abayisraheli bose babonaga Musa n'ukuntu maso ye harabagiranaga, nuko bagira ubwoba bwo kumwegera. Musa arabahamagara. Aroni n'abatware bose b'imbaga bagaruka bamusanga, maze arabavugisha. Hanyuma Abayisraheli bose baramwegera, abamenyesha amateka yose Uhoraho yarera mubwiye hejuru y'umusozi wa Sinayi. Musa arangije kubibabwira yipfukiye igitambaro mu maso. Iyo Musa yabaga yinjiye imbere y'Uhoraho ngo avugane nawe, yavanagaho icyo gitambaro kugeza igihe asohokeye mu ihema. Yagera hanze akabwira Abayisraheli ibyo yabaga yategetswe. Abayisraheli babonaga mu maso ha Musa harabagirana, nuko Musa agasubiza igitambaro mu maso kugeza ubwo yongera kwinjira ngo avugane n'Uhoraho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 99. Uhoraho Mana yacu, uri nyir'ubutagatifu. Nimusingize Uhoraho Imana yacu, nimupfukame imbere y'akabaho cy'ibirenge bye, kuko ari nyir'ubutagatifu. Musa na Aroni bari mu bahereza bitambo be, Samweli akamubiyambaza izina rye. Biyambazaga izina ry'Uhoraho, maze nawe akabumva. Yababwiraga mu nkingi y'agacu kererana, bagakurikiza amabwiriza ye n'amategeko yari yarabahaye. Nimurate Uhoraho Imana yacu, maze mupfukame imbere y'umusozi we mutagatifu, kuko Uhoraho Imana yacu ari nyir'ubutagatifu. Uhoraho Imana yacu ni nyir'ubutagatifu. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo y'Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo umutwe wa 13 umurongo wa 44 kugeza ku 46. Muri icyo gihe Yesu acira rubandi imigani ati: ingoma y'ijuru imeze nk'ikintu cy'agaciro gakomeye gihishe mu murima. Umuntu yakiguyeho yongera kugihisha, akagenda yishimye, agatanga ibyo atunze byose akagura uwo murima. Byongeye kandi, ingoma y'ijuru imeze nk'umucuruzi washakashakaga amasaro meza. Yabona isaro rimwe ry'agaciro kanini, akagenda akagurisha ibyo atunze byose maze akarigura. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Ndakwifuriza kuza guhura n'Imana, ubone Imana hanyuma uyereke abandi. Iyo niyo ntego yacu tujye kugenderaho, kuko ntacyo byaba bimaze tuza gusenga, ntacyo byaba bimaze kumva ijambo ry'Imana buri munsi, ntacyo byaba bimaze guhura n'Imana ariko abandi bo bakaburirwamo. Guhura n'Imana, namara guhura n'Imana nkajya kuyereka abandi, kandi ibyo nkabikora ryari? Buri munsi. Aya masomo harimo umuti uza kudukiza. Uzi ko abantu benshi turwaye indwara. Niba utarayirwara, ucunge izamu ryawe, maze wasanga nawe warayanduye, uri hafi yo kuyirwara. Ariko niba utaranayandura, komeza ucunge. Muganga niwe ugira uti: il vaut mieux prévenir que guérir. Ngo ni ngombwa kwirinda aho kwivuza. Iyo ndwara rero abantu benshi turi ku isi turwaye yitwa guhushura, kureremba, ushaka ibintu byose kubikora huti-huti, akabyara indi ngo huti-huti byari bihumye. Tugashaka ibintu byose kubyihutisha, kubinyarutsa. Nibwo uzasanga mu misa hari abakristo, wowe nanjye twaje mu misa tugatangira tukivovota duti: nguriya mupadiri ubanza azi kurondogora. Igihe cyose isengesho ryatinze ukarambirwa, kurambika bitabuze, igifu gikatangira kikakurya. Nibwo bamwe bazatangira bakavuga bati: niko ntawe turangira ka misa gacyatuye hafi aha ngaha. Ugashaka buri gihe cyose ibintu byihuta, kandi koko ari by'Imana. Ariko guki mu by'Imana dushaka kwihuta? Twagera mu by'isi tugashaka kurambarara, tugashaka kubibunduguza byose, ariko iby'Imana tugashaka guhushura. Iyo ndwara mu Kristo muvandimwe, niba nawe uyirwaye kimwe nanjye n'undi wese, ngwino tutakambire Nyagasani, maze koko tuze kuva aha ngaha twamenye ikintu cy'agaciro
ikintu gifite ireme ikintu koko gifite ireme cyakindi koko kiramba kuko abantu benshi dukunze kwishakira byari ndyahuti huti bizabyari bihumye tukihuta ariko tukaza kwibagirwa cy'ingenzi cyakindi kiramba bidusaba kwicara bidusaba kureba bidusaba kubona bidusaba gushishoza bidusaba umwanya muremure kugira ngo tuzagere dute tuzashyigereho kuko igihenze nyine uranagihendahenda nawe ikintu cyose uzageraho cyiza gifite ireme bizagusaba nawe izindi mbaraga ingingo y'amasomo y'uyu munsi iragira iti ikintu cy'agaciro no gutindana n'Imana amen iyo natindanye n'Imana Imana irampindura iyo nagumanye n'Imana koko bameze neza akamvuga umuhanga igira iti umenye umuntu ari uko mwasangiye umufuka w'umunyo turaza kumva muri aya masomo harimo ko gutindana n'Imana mbere na mbere mu isomo rya mbere turumva Musa wari uri ku musozi wa Sinai batubwira ko amazeyo iminsi 40 ari muri retreat arimo yiherana n'Imana aho ngaho rero yavuye ku musozi byabindi twavuze ko yuzamutse umusozi ushye burusha kugenda bugabanuka iri kuzamuka ku musozi maze ko kagira akayaga gatuza gahura n'Imana umusero yazamutse umusozi nawe agiye kubonana n'Imana agiye guhura n'Imana Imana iri kumudigita amategeko ya mategeko y'Imana amagambo y'Imana nuko rero Musa amaze guhura n'Imana byagenze bite yaramanutse amaze kumanuka koko nibwo abamubonye abonye ku ruhanga rwe rubengerana amen kubengerana ubwiza bw'Imana kuko isengesho ryamuhinduye yahuye n'Imana none yahindutse yagiye kureba Imana koko none yayibonye none agarutse aje kuyereka abandi nibyo koko iyo uhuye n'Imana uruhanga rurabengerana uruhanga bashaka gutubwira n'ubuzima bwawe car la prière transforme la prière anime la prière transforme l'action ngwisengesho nibikorwa iyo uhuye n'Imana koko ibikorwa birusha kugenda neza iyo isengesho ryageze neza nibikorwa bindi bizaga gukurikira bigenda neza ngiye bya Musa umana ku musozi agasanga imbaga bakamwishimira koko kuko yahuye n'Imana urugendo dukora tujya mu misa urugendo dukora tujya mu isengesho ruruduhuza n'Imana ariko ako kantu mu Kristo muvani mukiteho nacyo biba bikumariye guhura n'Imana gusa ariko utahuye na bagenzi bawe ikimenyetso cyo kwahuye n'Imana ni kimwe gusa nuko na bagenzi bawe babibona bakabona hari cyahindutse akaba muhanga avuze ati n'ibisengesho ryawe ritaguhindura aha hindura uburyo bw'isengesho hindura uburyo ukora mu isengesho kuko isengesho la prière égale action nguko musa koko atindanye n'Imana igihe kirekire mu isengesho umwiherero hamwe n'Imana akamvuga igira iti iyo ushaka gucya utinda muri dushe amen nandi muri imbyo zaburi atwibutsa ko turi abanyabyaha bidusaba gutindana n'Imana bidusaba gucya kugira ngo twegere nyirubutagatifu kuko nta nyirumwanda nyine wakwegera nyirubutagatifu bigusaba kwisukura no kwitunganya nkuko musa yajyaga bigenza maze natwe tukegera Imana uhoraho mana yacu uri nyirubutagatifu amen mu Kristo muvandimwe iyo wamenye ko Imana ari igihangange ukamenya ko Imana ari nyirubutagatifu nawe ntiwakuza widegembye uko ushate kose uzuyisanga bigusaba gukuramo inkweto bigusaba gukuramo ibyaha bigusaba gukuramo ingeso akabya bindi ngo ugiye wabandi asinye ingeso ku irembo natwe rero niyo dushaka gusanga Imana niwo gusinye ingeso ku irembo maze kuko tukabona ubukungu nyakuri Imana yaduteganyirije buri gisengesho rifite ubukungu nyakuri tutabasha kurangiza na nibyo koko Yesu Kristo ari gutubwira mu ivanjiri uyu munsi muri iyi migani ibiri amaze kuducira umugani w'ubukungu buhishe trezor cache n'umugani w'isaro isaro ry'agaciro byose bisaba iki uhendahenda kuko bihenze kugira ngo ngere nte kugira ngo mbibone kuko ari by'agaciro muri Isiraheli koko twagiye tubigarukaho muri Palestina mu gihe cya Yesu ngo ntago bari bafite za banki nkuko tuzifite tubikamo amafaranga za coffre fort ahandi hose tubikira amafaranga mu bimina n'ubundi bwose bubiko ariko ngo nabo wari ufite amafaranga cyangwa ikintu cy'agaciro yagihambaga mu butaka guhamba mu butaka nuko rero ngo nyir'umurima ngo yashoboraga gupfa atarahishura ubwo ubukungu bwihishe nuko rero igihe n'igihe waguze wa murima cyangwa uguye kuri wa murima yahambura yatangira gucukura akabona bwa bukungu akiyamirira ati ndatomboye nuko rero akihuta vana bwa kugira ngo ataza kugenda umutanga akajya kugurisha ibyo atunze byose kugira ngo aze agure wa murima maze koko abone bwa bukungu avombe kuri bwa bukungu nguko rero ko iyo maze kumenya ubukungu bwihishe mu isengesho uko wahuye n'Imana agaciro cy'Imana umva
uragenda rwose ukagurisha ibyo warutunze byose. Ibyo warutunze byose bishushanya iki? Bishushanya ibyaha mfite bimbuza kubona Imana, bishushanya ingeso mbi mfite zimbuza kubona Imana, za zindi ngomba gusiga ku irembo kugira ngo nsange nyir'ubutagatifu, ubundi koko nkegera Imana y'agaciro gahambaye. Ikintu cy'agaciro gahambaye ni ukugumana n'Imana no gutindana n'Imana. Aho ngaho ni hehe? Ni mu isengesho, aho mburira n'Imana bwa bukungu nyakuri. Ubukungu nyakuri kandi ni mu mutima wanjye, aho Imana ashyize icyicaro, haniho ngomba gusanga Imana. Aho ngaho hari ubukungu nyakuri. Yabaga nabimenyaga ko Imana turi kumwe, ko mfite Imana iwanjye, ntabwo nakongiye gusiba isengesho, ntabwo nakongiye gusiba umwiherero. Ngiyo ya myiherero, adoration, recueillement, retraite, meditation, n'izindi ngabire zose cyangwa n'ubundi buryo bwose bwo gusenga nkegerana n'Imana, ngava mu bwo bukungu, ubukungu bwihishe wanjye mu mutima, ndetse no muri bagenzi banjye nkarushaho kubabona nk'abashyira Imana. Imana twahuye, iyaba nari nzi ubukungu bwihishe Imana hishe iwanjye, buri gihe cyose nagateza amatwi ngacukumbura, ngirinda kujya ndaremba, kugenda ureremba, kugenda ubebera, guca ibintu hejuru, kudafata ibintu oserie. Mukristo muvandimwe, nawe niba ushaka gutera imbere, bizagusaba nanone kubanza kujya mbere ugacukura, ugacukumbura, bityo koko ukasarura, ukabira ibyuya, ukavunika, yamvune koko nizakugeza ahantu heza. Kandi nugera ahantu heza koko uzishima, unezerwe. Icyo ni cyo kizakubwira ko wageze heza, ni ukwishima no kunezerwa. Ibi kadushushanyiriza ubuzima bwa hano ku isi, ko duhatambuka, tugahacukura, tugacengera, turi gushakisha ubuzima bw'ihirwe, ihirwe nyakuri, ihirwe ryo mu ijuru, aho tuzabana n'Imana ubuziraherezo. Cya kintu cy'agaciro gihambaye kugumana n'Imana, gutindana n'Imana ubuzima bwose. Car la prière anime, la prière transforme l'action. Isengesho nyaryo riragukangura, isengesho nyaryo riherekeza igikorwa, kandi rigahindura ibikorwa byawe byari bibi none bibaye byiza kubera Imana. Mukristo muvandimwe, muri aka kanya tugiye mu ishuri ry'ikoranabuhanga. Uyu mwitozo njye kukubwira nusanga warawukoze wongere usubiremo, kuko ibyo habisubiyemo. Nusanga none utarawukora, wihatire kukora n'ubushishozi bwinshi, maze ucukumbure, ucukure kandi ucukumbure, kugira ngo urebe ikintu cyishemo ndani, ikintu cy'agaciro gihambaye. Kuko abantu benshi dukunze no kureremba, maze koko ibintu byacu ibintu by'ireme, bifatika, bifite ireme ry'agaciro, kugira ibintu by'agaciro. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umugenzi wigenderaga bishoboke ko yumvise inzara imuriye, nuko aza gutambuka kuri resitora. Yinjira muri resitora ngo yari afite n'amafaranga atubutse. Ageze imbere muri resitora aza kubona ko hari connection ya internet, wifi. Nuko rero amaze kuyibona yumva neza neza aratombo, yumva arasubijwe, kuko aramaze igihe kirekire bishoboke ko atayiheruka. Nuko rero yumva koko yajya kuri internet akareba ibiri kubera ku isi, yumva arishimye cyane. Ubanza apeti yarahise yongera, ariko ntabwo yagize apeti y'ibiryo gusa, ahubwo yagize apeti y'iyo connection ya internet. Nuko rero yegera umukozi wakoraga muri iyo resitora ngo maze amusaba umubare w'ibanga, modo passe. Nuko umukozi ngo aramubwira ati banza ufungure. Nuko mugabo atanga komande y'ibyo agomba kurya, ngo arangije gufungura ngo yegera aho umukozi aramubaza ati ngaho jya mbwira umubare w'ibanga kuko narangije gufungura. Wa mukozi ngo yaramusubiza ati banza ufungure. Wa mugabo ngo atangiye gufatwa n'uburakari, uburyo koko arangije kugura ibiryo, arangije no kurya, bongera basubishemo bya bintu, bongera bamubwiye ngo banza afungure. Wa mugenzi arashoberwa, ngo nuko mu kwikura mu isoni ngo yongera gusaba ka cyayi, nabwo nanone ngo arangije kugafata ngo yongera yegera aho mukozi aramubaza ati ngaho jya mbwira umubare w'ibanga. Wa mukozi nanone ngo aramusubiza ati banza ufungure. Wa mugenzi amaze kumva izo nshuro zose bari kumubwira ngo banza ufungure, kandi amaze gufungura amaze no kunywa, ahita ararakara cyane arabisha. Nuko rero ngo mu kwikura mu isoni n'ubundi arongera aravuga ati bo ry'abakozi ntawamenya, reka nisangire bose. Wasanga ngo umuyobozi wayoboraga iyo resitora ishoboke ko ari jera wayo, maze aramubwira ati wambabariye ukambwira umubare w'ibanga wa wifi yanyu. Ngo ariko amubwira koko yarishe yarakaye, yarakariye wa mukozi bitewe n'ibyo yakoze agenda amusobanura amubwira. Ngaho natekereza uburyo koko umudirekiteri agiye kwivamo noneho amubwira umubare w'ibanga, ushoboke ko umubare w'ibanga koko ari uhenze. Ngo nuko umuyobozi mukuru nawe aramubwira ati banza ufungure. Noneho si ukurakara arabisha, amazuru yabangira ingata, umunwa n'amazuru birafatana. Wa mugenzi koko arasohoka yimyiza imoso, arasohoka ababaye cyane yabishe yarakaye. Ubanza kuko arafashe imigambi ko atazongera gusubira muri iyo resitora kuko batakira abakiriya neza. Nuko arasohoka arakaye cyane ababaye.
nuko ngo amaze gusohoka ageze ku muryango areba ku rukuta aho binjiriraga asanga handitse ngo umubare w'ibanga wa interineti iba hano wifi ya hano igira umubare w'ibanga witwa banza ufungure nuko rero wa mugenzi neza neza yumva neza neza ikimwaro nk'ikimisa 25 uburyo yatambutse kuri rwa rugi kuri wa muryango ntabibone akinjira kandi byari bimanitse ku nkuta zose ntabibone wa mukoza akabimusubiramo inshuro eshanu ati banza ufungure ntabyumve na bose akongera akabimusubiramo ntabyumve kandi byanditse ku nkomanizo z'imiryango byanditse ku nkuta ngo banza ufungure ariko ntiyigeze abibona nuko rero ataha babaye ngo kubera iki atashya babaye se yatashya wenyine kuko aratunze ibintu byinshi byari iki ubwo burakari nyine ubwo bugugu gutabona connection gutabona umuyo mwiza wo kuza gufungura banza ufungure mugenzi banza ufungure urugendo ruracyari rurerure bakristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe nawe wasanga uboni wawe Imana irahari ariko ntubyo yibona iri ku rukuta rwawe Imana iri ku buriri bwawe Imana irahuba Imana iri ku kazi ariko ntuzigero yibona kubera iki amaso ya ntabwo ari kubona imbere ahubwo ahugiye hehe ahugiye inyuma banza ufungure mubyeyi banza ufungure iresora twayikuramo inyigisho nyinshi ariko reka twibande kuri eshanu z'ingenzi icya mbere ni ukwiresora twagerenya na kiliziya handi tugomba gusenga handi tugomba kujya gufungurira nuko Imana igakoresha abagaragu bayo abahanuzi ijambo ryayo kugira ngo iturangire uburyo tugomba gufungura banza ufungure ejo nejo ubundi nyota itazatwica cyangwa inzara banza ufungure banza wakira umugati w'ubuzima umugati w'abana b'Imana banza urye kuko turi abagenzi nyine turi hano ku isi iyi kiliziya turatambuka nyine nk'abagenzi kugira ngo koko isengesho ryacu rifashe guhura n'Imana banza ufungure twebwe kenshi hari ibyo dukunda ariko ntitumenye ko n'Imana nayo izi ko tubikunda Imana iziko dukunda wifi Imana iziko dukunda ikoranabuhanga iterambere nuko reka dushyirira imbere ariko ntitubashe kuribona kubera iki turacyahumye amaso y'umutima niko Imana iza kubwira iti banza ufungure ikagutuma abagaragu n'abaja bayo ati banza ufungure ukanga kubyakira nayo ubwayo ikazi yizira wa muyobozi ati banza ufungure ntuyumve kubera iki amatwi ari mu rupfu ntiyumva bizaranye kuko utari kumva Imana ibi biryo iyi wifi iratwerekeza ku isengesho akabya bindi umuhanga yavuze ati intero ica karongo mubyeyi la prière est la meilleure connexion sans fil au monde gusengesho koko niyo connexion ya mbere mu buzima ku isi umuhanga arongera ati la foi c'est comme le wifi ukwemera kutagaragara kumeze nyine nk'iyo wifi nk'iyo connexion ya internet itagaragara ariko igakora byinshi bigaragara banza ufungure rero umuhanga wundi ati la prière est la clé qui ouvre toutes les portes ngo isengesho ngo n'urufunguzo rufungura imiryango yose ngiyo wifi mu Kristo muvandimwe ibi bifate mu mutwe rwose nujya gusenga koko udafite wifi udafite urwo rufunguzo n'ubundi uzinjira muri cya cyumba naho wafungura bwaye naho wasaba ibiryo bihenze ukanywa ikawa ugafata icyayi ukanywa byari zikomeye cyane ntabwo uzigera unyurwa mu gihe koko utafunguye byasengesho mu gihe koko utabonye urufunguzo utabonye wifi nyine utabonye umubare w'ibanga banza ufungure icya kabiri twazirikana kuri uyu mugenzi ni ukwireba kwibona kurenza kubona Imana tekereza nawe uje mu isengesho wari uje gushaka nyine ibiryo kugira ngo ugaburirwe ariko bikaze kurangira kubera ngo amafaranga yawe wifitiye ni byiza bigatuma ya mafaranga atuma wibona ukanagura n'ibihenze ariko ukaza kwibagirwa icy'agaciro gihambaye kwa Imana ukibayira umubare w'ibanga ntumva umubare w'ibanga n'utumva umubare w'ibanga n'ubundi ibyo uzakora byose bizaba ari ukwibona bizaba ari ukwirata bizaba ari ukwibonekeza birangire wirebye ukibona ariko ntuzabona Imana ingaruka zo kutabona Imana wagiye gusenga nuko na mugenzi wawe burya ntuzamubona wamubona uteze kandi nyine Imana utigeze uyibona rero indunduro y'isengesho ni ukubona Imana ukabona mugenzi wawe banza ufungure no gufungura buri munsi hanyuma ugafungura buri munsi hanyuma bwa nyuma ugafungura abandi buri munsi banza ufungure mubyeyi icya gatatu twazirikana kuri uyu mugenzi ubu burakari uku gutumva bikamutera ubunebwe bikamutera ubugugu kunangira uku guhushura kukureremba aribyo bimuzanira guhubuka bikaza kurangira koko ahubutse agahita yisohokera ariko imyizi imoso kubera iki kuko aratunze ibintu byinshi yaratunze iki ingeso y'uburakari imubuza kubona
ya connection internet umubare wibanga ati banza ufungure wewe komeza koko ibimurimo akabirya komeza ngo koko kwanga guhinduka ngo twumve ikimana itubwira cyo gifite ireme gifite n'agaciro aho ngo komeza ngatsimbara ku bitekerezo byanjye aho kureba imana aho kureba kuri rwa rukuta aho kureba uri kunyobora uri kumbwira nkamwumva abantu benshi dufite amatwi y'inyuma ariko hari giye tubura amatwi y'imbere umutima nama kumva ako kantu gato kambwira nkabasha kushishoza kwirengagiza bikaza gutuma bwa bukungu bwihishe no trésor caché bikaza kurajya koko ntashye ntabubonye kobera iki ntago nyine niji imbere ntago nigeze numva icyakane twazirikana nuko twaza kuva hangaha natwe twagurishije nyine ubwo burakari gucika ku ngeso twagurishije ubwo burangare twagurishije ibyo byose bituma dutumva imana kwataye kure ibyo byose koko bituma tujya kure y'Imana car la prière nous transforme isengesho nyakuri yagombye kuduhindura bityo koko tugahindura uburyo twabagaho nkuko musana we yemera guhindura akabengera amaso kubera ko yagize ate yahuye n'Imana umuntu wahuye n'Imana koko kimuranga nukubengerana kumurikira abandi ibikorwa byiza ibikorwa by'urukundo icyanyuma twazirikana kuri uyu mugenzi nuko iyo wumvise ukumvira byanze bikunze ugomba kumvikana n'Imana umuti rero w'uburangare umuti wo guhushura umuti wo kureremba umuti wo gufata ibintu ukaregeza kwa kundi gutita ku bintu ibintu mu Kristo muvandi mu bicwa karongo izi nshingesho tozi cwa karongo zizagusigasira mu buzima bwa buri munsi maze koko urusheho kugumana n'Imana umenye ko Imana y'agaciro gahambaye utindana n'Imana ugumane n'Imana izi nshingesho tozi nizi kandi zifate mu mutwe ishinga ya mbere n'ukumva amatwi ukayabahangura ariko cyane cyane bikuganisha ku matwi ya hehe yo mutima aho ngomba kumva Imana nkumva ikimana imbwira iti banze ufungure ishinga ya kabiri n'ukumvira kumvira bakuru kumvira bato kumvira aho unyuze hose ati niba kugira ati banze ufungure wabumviye se niba ari byiza koko kumvira n'ukumvira mu cyiza hanyuma ishinga ya gatatu yo maze kumva ukumvira birangira uri kumvikana uburyo ko kugitwishe nuko dutumva ntitunumvire birangira ko turi gushwana tutari kumvikana uyu munsi rero nawe niba ushaka koko kugumana n'Imana gutinda n'Imana igihe kirekire wumve wumvire kandi wumvikane wumvikane n'Imana n'abagenzi bawe ubundi uze kugira amahoro n'imigisha by'Imana kuko Imana igukunda byahebuje banza ufungure mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padre Masumbuko na Disilasi wa diocese ya Cyangugu.